uriya mugore rero usa nkaho mutishimye oya uriya mugore nyine wabo bakundaga guterekera kenshi urumva bakundaga guterekera rero ngize bakundaga guterekera none ikiza ko uriya mugore buri iwabo nyine atabyara wari ubizi uriya mugore buriya nyine ntabyara Nyese ntabyara kandi gute yaramubyaye. Oya buriya mugore nyine ntabyara, nyine umubyara ntabyara, nyine ntibabyara. Sinzi ukuntu baje ku isi, ni ibivejuru cyangwa ibiveye kuzimu. Uri kubyumva? Ubwo rero, kubera ko bashobora kuba baramutanze kuzimu, ariko si guseka. Ahubwo ibyo umwirindira ni shitani mbi. Bashobora kuba baramutanze kuzimu, niyo mpamvu ahorana amahane. Ni ushiha. Ashiwe. Nta kintu na kimwe kimushimisha. Uzibiya. Kwenye ura tu seka wewe si nzi. Miku gana kwenye mbuse. Uzuri ya kono mburi ni mburi ya kuya nganyuru. Bituka kure ni kani. Hamu kujia kushakiri mizi yu utari kiri ya nini. Chani utawu shogwa. Njewe. Mfamana ya. Urakoze. Kunza mahano na kuna ni hezi. Umva na boss nashaka azambwire ngo ne hano nyanye umva nzaya hehe umva ahubwo reka mucafuruze udukweto twiwe neza none hi nyama zigiye kumenyita neza neza nabonye bashobora kuba ari n'abashi haha inyama nzazirya mana hano hantu nzaharamba nubwo nabonye uriya mumabuje atoroshye umva nzamwitwararikaho umva boss icyo azansaba cyose nge nzakimukorera ubwo nkuru nkuru kabisa Ahubwo reka ngire nk'uko boss agiye ku kazi. Aha, Gigi? Uy. Ndabona ko ubwo wabyibwirije ariko. Ndega niko kazi nshinzwe. Ok. Ngewe nkibyuka nari nibajije ko inkweto zanjye ziri hehe ko mbere wazifashe. Ndabona rero ntabwo utagize. Nawe ni ibingibi usha, ni ibingibi. Ok, ipasi wayiteye? Cyane nanayo nayiteye nijoro sinamugitoye cyangwa se ubundi mubwiwe n'iki ko ishati y'umukara rega nayo ntibikubereye icyumweru kimwe umaze hano uhise umenya uko gahunda zose ziba zitewe n'izikenewe voila buriya ni icyatumye nguhitamo none se mugo wa mama bita mama Sara uramuzi ndumva nari kumwibuka neza mama Sara kuza ahantu yize gukora mu gipangu ahantu n'umuturanyi Uwari nakundangiye ati mfite umukobwa w'umukozi mwiza uciye akenge uzi gutandukanya ibishyimbo n'imboga akamenya gutandukanya ikiyiko n'igitiyo azi gutandukanya ifurusheti n'igisokozo uri kubyumva none akambwiye yambwiye ikintu uzi guteka cyane ngo ni umureti umureti ok sasa rero ikindi nakumenyesha hano mu rugo ugomba kugira gahunda ziri ku murongo Mukobwa mukuru nyine inkweto mbona zirangije ubyihore cyo tuganira nta kibazo ubundi rero abandi bakozi banyuze aha ngaha n'abandi turi bose kubaje amakuru amafaranga niba batangiza ni 15 wowe rero naravuze ngo mukobwa niba rero batangiza 35 ariyo nese ntekereza ko ni papa nyine kuko nishaka ibintu bibiri icya mbere umukozi uzi icyamuzanye gukora kuri gahunda icya kabiri umukozi mwiza ku isura ayiwe noneho rero wowe uburyo usa wibuse n'umudamu wanjye aho wowe cyo kumushaho gato kuko mbona nakuze hamwe no kurusha mabuje ubwiza nawe kugira ngo kuba mwiza ni iki ni igihe cyose ni iki ese ushaka ko ndebimira ariko kubyo naba narakoreye nakwitiranye ibyo ndeba ukabona ngenda uta umugore wawe yaba nyagasani uko ushaka burya ushaka kurya agahene ntareba kandi ngatarenze amezi nk'atandatu mwese bajya kurya yanse ku meta agiye kunuka ibwandu bwaraje bugashokomura hari agahene k'inkoni cyangwa k'inyagazi gato gato cyane ubona ni gufata izo ni ibigori biryoha umugore wanjye ni igicokomare gabiri kiki urabiha uburyo umuntu yagiye akazi imyaka 32 gutyo nabyarangiye uwo ku myaka 19 ufite
buriya isukari icyo gisheke kikiri gito ukunda ko nari kitararengeye kitari gitoko ari gitoko cyane ako kitararengeye kiraga ubu gisheke bijya biraho icyo kigira amazi aryoshye uzareba inanasi itangiye gushya naye ndimaze icyumweru itangiye kunshaka kubora ntabwo ziryoha kimwe bivuze ngo rero wowe mese ubanza nyaro nk'umukozi ngo nkore akazi cyangwa hari ibindi bintu nari gusobanukirwa I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nzashaka undi mukozi muri hire mu bivandimwe wige niba kimwe kiye cyaye turi nawe ubeyo utahanye nuri muhanda sinagomba kuba mu kazo n'uko kandi kazo none ubu rero niba ari kigo kitarengera na uragitaha utahi hano nkaba kandi icyo giza kumwana mu rugo umukozi wundi akora imirimo uwo giza usubira mu masomo none ikindi reka burya umukoma mwiza nta wapfubyemo ubwiza hari byinshi umuntu yagukorera kuko ibyo bintu ntiwari uteye urabura ikintu cyo umunsi urabura ibirungo gusa urabura ibirungo wakugera muri salo ugakuza umusatsi mwiza wishakiye uri kubyumva yewa none ubwiza bwa yirwe uhora no kwisiga none ubu nk'uko utirize nubwo mbere nanjye umukozi mu rugo ufite iyi myaka akaba ari na mwiza kuri iki kigero imirimo y'inzika mama shungi mwe ubu uri kubyumva noneho agafuta agasatsi kuwifuje mbese byatuma ibyo wasabye bawukorera ikanzu umuntu akajya gura zandi zigeze aha ngaha gutya nk'abazungu nyine buriya kuko nta mukarisa ameze gute ariko wowe nyisanzuraho amakarisa ukunda ni ayahe ni kwandi kugeze hano cyangwa ni umeze gutya cyangwa ni umushumi ni umusitirenge bumwe bw'ubushumi uburyo bwo usanga kwa sisiteme aho watwikiriye honyine izo bintu zituma amabuno akura nuwajya ugenda ukajya ugenda meza cyane nk'abazungu nyine wowe icyo ngusaba cya mbere ni kumwisanzuraho ariko nanone tukareka gukabye igihe madamu ahari ukajya ubifata nk'umukozi gusa si byo igihe hari ntamenye ko hari ikiganiro kidasanzwe ngirana nawe agira n'amahane wabona namubwiye nabi agira amahane nabi uriya mugore ntashya ameze nk'umushogoro wapfuye cyangwa se umushogoro waganye umuntu uriya mugore rero uriya mugore niyo bakundaga guterekera kenshi bakundaga guterekera rero ngize ntabwo umusatsi ari gusa ibyo bakundaga guterekera none ikiza ko uriya mugore buriya iwabo nyine atabyara wari ubizi uriya mugore buriya nyine ntabyara Nyese ntabyara kandi gute yaramubyaye. Uriya mugore nyine ntabyara, nyina umubyara ntabyara, nyina kumwe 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 ntaby
kuko bashoko baramutanze kuzimu ariko se gusika aho ndi mwirindira ni shitani mbi bashoko baramutanze kuzimu ntuma vahora na mahane uze ariko sa shiha ashibe nakira kimwe kimushimisha uzibi ya kuko ndi uratuseka wewe sinzi ndi kugera ngo bibuse uzuri ya kuko no muburi buri ya akuyanganya urugo bituruka kure ariko kugira gushakira imizi y'ubutare turi yenyine cyane utabushobora njye ndavugurura ukwe mba mayuga icyangombwa kikuvugurura njye bura ndavugurura bigakomera sibyo biramureka rero tuganiye wako wabaye umwana umwe sobona hari indi biryanjye rero nibiza gutangaza umugore aje kubona ankubisubishye ahubwo njye mpita mufata nk'umurwayi wo mu mutwe nigeze no kumugera bitaro biriya bivurwa abarwayi bo mu mutwe baramanga afite akaburo kadafunze neza kandi noneho imiti bamuhaye ngo arayijugunye ntiyayimaze numva ko bwejagaca bugufi bagatureba kure njye nkaca bugufi akabwejagura wenyine bisi uzajya ubibona ko byihanganira avuga njye mfite ukuntu muturisha we mwenda nkaca bugufi hano iyo azaza akubwira ati imirimo w'uyikora reka umubangire abe ari uyikora uzabyemere njye ubundi njye mpfukame imirimo nyikore kuko umaze neza niko umutunze nyine iyo utunze imbwa iryana idakingiye ukingira mu gipangu ariko jeze amusanze nzasaba rero tujye kwirirwa mu rugo hano noneho rero muraganira nawe guha uburenganzira ngende mu cyumba cyacu si byo hepfo hari tiriwari muri telefone yanjye nawe ndi kuranga buzajya amakasa yamanitse nk'ari ku ruhande bivubiri wowe ugenda ukate wa muryango nyine wihorere ukate gutya telefone nyine iri ku muriro si byo ibindi uzumbwire kuko iyo kuna hari ukuntu nicomeke kajabuka ndaje muri aho turebe uretse uretse hajya telefone gusara ok nta kibazo mu telefone gusa uko zishaje ndasezera ry'umushwe none ibigori byumye ndabirekana ry'umubeya ndakoreye ngo ibindi bishyimbo byumye byarwaje gera no ndarya intonore sikakobwa none nagira nkibura nikaba kanshijemo ijisho nako ariko si ndabwibure munyaka nkurange kukuhagira kubera ko nakabonye izi nyama ntizisaba ibirungo ngabe zifitiye umuntu ugasanga yahubwo